Koze data buza rero na nyewe reka mbibwire. Nitwa Nyirabwire Inyana Dativa. Numva bari kwamamaza president avuga ati sinagenda ntavuze. Yambeye amaswanyarazi ndi gucana. Ambe inka ya girinka. Ndi gukama amata. Nari ndwaza umwana bwaki ubu yarakuze ni umusore ari kwiga muri secondaire. Ibyo byose mbikesha Paul Kagame. Yankuye mu masamba ndindagira. Unawe umunyarwanda nk'abandi ubuto mutora yotora nde niyo mpamvu nanze ahubwo butinze gutsa ngo nyakenyere ni nkenyera rwotse uzayinsubiza inyuma rwose uzanyitambika akambwira ngo sinarenga ha nje nawe turi pamoja nzahangana nawe mpaka bukeye murakoze Agenda
inshuti bakunzi ba Kinigi Radio and TV aho muherereye hose reka nsuza abantu baba badukurikiye kuri social media zacu kabisa cyane abantu baba badukurikiye kuri YouTube channel yacu wanditse ijambo Kinigi Radio and TV yewe nk'ibisanzwe ndi hajye n'Imana Elsa J Nebuzo kabisa kuri mikoro ya mbere ariko kuri kamera ndetse no kuri microphone ya kabiri kabisa ndi kumwe na mugenzi wanje cameraman The Tour on the Mic nawe reka nguhereze ikaze umeze neza ukomera cyane The Tour aha umeze neza fresh imura vibinga neza ntacyo yes murumva ko mba ndi supreme meze fresh sana ndetse n'abakunzi bacu ngira ngo bamaze kuba babibona neza cyane aha ndabona umugore umeze neza izuba ryaramutse riseka bwije rikimwenyura urabibona ute bol Ewan, subuna kubwanga ukira n'uburyohe n'uburyohe urabona nahantu twageze noneho harimo ibintu ni imiteja ibishyimbo ni imiteja hagataho rero urumva ko ibintu bimeze neza muri uyu murenge wa Nyange yego ukomoje ku hantu turi abantu badukuriye bashobora kwibaza ngo hano hantu turi nahagana hehe bakibaza ngo hano hantu turi ni hehe ese kuki turi hano turi kuhamara iki yego bo ubaraza kuba amatsiko mukanya rwose nizere ko bamaze kuba bagera bahagera kuri channel yacu ya YouTube kabisa atugiye kuba twabamara amatsiko turaza kuba tubwirana ikiganiro n'ababyeyi bameze neza ubona ba bari muri mudu nziza ni muri kakazi kadasanzwe Kinigi Radio and TV tuba turimo tugenda dushaka inkuru tubagezaho inkuru zigeze zitandukanye bakunzi ba Kinigi Radio and TV ni muri urwo rwego turi ahantu ahantu uraza kuba usobanukirwa twahageze twumva ahantu hari ikirori cyahiye ibintu bimeze neza wumvisha morale abantu bafite buri wese afite amatsiko buri wese ari kwibaza ati ese hariya byagenze bite hariya bimeze bite mbese buri wese nyine ubona abantu baje kureba ni iki cyabaye ni muri urwo rwego rero tugiye gukomeza tugenda tureba ba nyiri icyo kirori cyangwa se abateguye ibyo birori batubwire impamvu y'ibyo birori kuko ni ahantu hadasanzwe ahantu bagiteguriye niyo mpamvu tugiye gukomeza tugenda yes byinshi birambuye barabimenyera hano bo babane natwe tugende tubegera uko twari tumaze kubibabwira nshuti bakunzi ba Kinigi Radio and TV mwe mudukurike kuri YouTube channel aba ni bamwe na muri bababyeyi twagiye tugarukaho tubabwira twabasanze bameze neza bicaye bishimye bafite morali yo hejuru tukaba tugiye kuba tugirana ikiganiro batubwire morali yabo bari kuyikomora kuki kuri uyu munsi batubwire aha duhagaze mbeseho ni hehe aha twicaye kuko njyewe mpageze ndimo ndagenda nyuma mu kubona morali bafite nifuza ko twaba twakorana ikiganiro nanjye ndabibona ni abamama rwose basusurutse bari ku mucyo bafite morali idasanzwe ngira ngo nawe urabibona uburyo bakwakiriye urabibona tuzajahe tuzaja guhesha agaciro akadushakashe uri cumi na gatanu tuzamusohora Bye.
Aha, eh, Elisa. Mvuga iki, ndeka iki, mperehe. Uravuga iki? Ndangirize he. Niba ufite icyo kuvuga ntago mbiza abakunzi bawe. Jewe birandenze. Jewe birandenze, birandenze biratangaje. Ntabwo wabyumva, wabonye ko nanjye ndimo ngenda, eh? Wabonye ko urujya nanjye mba ninjiye mu mavuta. Nuko uvuga ngo twageze hano iyi gahunda. Muri makeya yadutunguye twatemberaga ahantu twumva byashyushye kumbi ni bano bari batwitse eh rwose yes ngize amatsiko ndakeka nawe udukurikiye ugize amatsiko yo kumenya ngo bariya ni bande impamvu bicaye hariya ni iyihe impamvu bafite murari meze kuriya ni iyihe byinshi bigiye bitandukanye tugize amahirwe yo kuba bakwicara hamwe hanyuma ngo batuganirize n'umugisha ukomeye urashira amatsiko umenya ngo bimeze bite kubera iki bari hariya kubera iki bafite murari meze kuriya yego Elisa yes ndagira ngo umfashe tuganirize abo bantu yego abo bantu tuganire neza nuko uvuga ngo uburyo bicaye aho ngaho ni ibintu bapanze ntago ari ibintu byapfuye kuza gucyo gusa sibyo uburyo ntange ndacyafite amashusho mfite amatsiko yo kumenya byinshi birambuye kuri aba babyeyi naba mama basirimutse bameze neza cyane ndabona bicaye ahantu rwose hatoshye ameze neza ikirere cy'u Rwanda urabona ko kimeze neza niyo mpamvu rero tugiye kuganira nabo tukamenya ibyinshi kuri bo n'impamvu nyamukuru yatumye bateranira hariya mfasha dutangire ubahe ikaze badusuhuza banatwibwira amazina yabo yego urakoze depuwa kabisa reka aba mama bacu ababyeyi bameze neza cyane reka mwese mbasuhuze rwose nizere ko mumeze neza cyane Kagame Paul niwe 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 arashoboye kandi arasobanutse ntituzamutererana mu gutera u Rwanda rwacu imbere Urakoze cyane rwose. Iyo morali ntabwo isanzwe ariko barimo kutubonja barimo kudusamuza ku byo bagiye kutubwira ariko tangirana n'umwe batangira batwibwira amazina yabo tumenye ngo ni bande yego ibindi turagenda tubiganira yego tubahaye ikaze mwese muri rusange kuri iyi mikoro ya Kinigi Radio and TV ndetse na kamera iyi ni Kinigi Radio and TV ngira ngo nge natangiye mbibwira ni Hagena Imana Elisa hanyuma mwebwe tugiye kuba dukorana ikiganiro turashaka namwe mutwibwire mwibwire abakunzi bacu baduteze amatwi badukurikiye muratwibwira ndetse kandi munamare amatsiko abantu badukurikiye tumenye ngo ahangaha twicaye ahangaha duhagaze ni hehe ni muwuhe murenge umudugudu ndetse n'akagari turakwakiriye nimugira amahoro Nuko murakoze nitwa Mukesha Imana Elina uyu mudugudu ni Rwebeya akagari ni Kabeza atwicaye umurenge wa Nyange ubwo rero yego murakoze cyane komeza uduhe na mugenzi wawe wundi hanyuma atwibwire ibindi turabiganira nyuma ndumva kabisa mufite imba mutima zidasanzwe yego mugira amahoro ubumwe n'ubwiyunge nitwa Nyiramahirwe Solange abantu ye mu mudugudu wa Rwebeya akagari ka Kabeza umurenge wa Nyange aha urakoze cyane mugira amahoro ubworoherane ubumwe n'ubwiyunge nitwa Dukunda Jacqueline abantu yo mu mudugudu wa Rwebeya umurenge wa Nyange Imana ibafashe kagari ni kakare nimugira umutekano ukoreye ufatanyije twese hamwe kandi vuba mwiriwe mwiriwe neza nitwasaverera mu Kanyambo abantu yo mu mudugudu wa Rwebeya Kaba mbashimiye kandi musanze twishimye. Yego. Ntabwo naburitse nchimira Perezida wacu. Aho ndi niwe ndi kugenda nkaryama. Ndi kuja mu isoko ngataha. Yego. Kandi yangiriye ibikorwa byinshi ntashobora no kurata. Yampaye nta mu ngubu ndi kuyizirika nta kibazo. Yego. Murakoze. Urakoze cyane.
Mwiriwe. Muraho neza. Ugira ubukire. Tumukoreye, tumufatanyije. Twese hamwe. Kandi vuba. Murakoze. Ajye nitwa Mukamana Petero Nira. Kagame Paul ntoya ntereranye. Aho mpagaze niwe mpagaze kubera Kagame Paul. Ntabwo aho ngeze hose nzamurata byankoreye ni byinshi na nuba kibinkorera ijana ku ijana kandi murakoze. Aho. Urakoze cyane. Aha, reka dukomeze nundi. Mugire umutekano. Nitwa Mukeshimana Olive. Tuye mu mudugudu wa Rwebeya akagari ka Kabeza. Aba baje hano nabishimiye ni bashuti banje. Aha, urakoze cyane. Hereza undi ukurikiyeho. Mutima w'urugo. Sinzatesha agaciro uwakampaye aho. Murakoze databuza rero na nyewe reka mbibwire. Nitwa Nyirabwira Inyana Dativa. Vuga ureba abadukurikiye hano yego. Nkaba ntuye mu mudugudu wa Ntarama, akagari ka Kamumba, umurenge wa Nyange. Ariko nkaba navuze ngo nanjye nanyuza aha ndimo ngenda numva bari kwamamaza perezida ndavuga ati sinagenda ntavuze. Yambeye amaswa nyarazi ndi gucana, ambe inka ya Girinka, ndi gukama amata, nari ndwaza umwana bwaki, ubu yarakuze ni umusore ari kwiga muri sogonderi. Ubageze mu mwaka wa kane sogonderi. Yego. Ibyo byose mbikesha Paul Kagame. Yankuye mu masamba ndindagira. Ubu nabeye umunyarwanda nk'abandi. Ubu tuba mutora yotora nde. Niyo mpamvu nanze ahubwo butinze gutsa ngo nyakenyere. Ni nkenyera rwotse uzayinsubiza inyuma nzahangana nawe mpaka bukeye. Murakoze. Yes, turakomeza duhereza n'undi. Tugira ubukire. Tumukoreye, dufatanyije twese hamwe kandi vuba. Nitwa niyo yita Nyesi. Kaba nshimiye Paul Kagame yuko umuntu yagendesha agafata igishishimuzo ayica agendesha ari kurebesha none saa hizi turi gucana amatara tugashyira rado tugacuranga amatelefoni sinakubwira ntabwo udafite telefoni nta muntu yabura icyo yashimira Paul Kagame butinze guca ngo dukenyere tugende tuje kumuratuyari tumusingize mbese tumutere tumushyire hejuru kubera Paul Kagame yaduhaye inka amashuri ntinasinakubwira abana bari kwiga yatugabanyirije amafaranga yo gutanga ku ishuri ubu ari kudutangira tukongeraho dukeye nta muntu yabura icyo yamushimije. Aha, urakoze cyane. Elisa, yes. Kirango. Yewe ga mbega abantu basirimutse. Wababonye. Babyeyi bameze neza, ababyeyi bashima nyakubahwa, ababyeyi bashima Imana. Ni ukuvuga ngo nari ngiye kubabaza, ikintu ariko turaza tubivugeho neza, ariko bose numvishe bahuje intego, bahuje umutima, icyabicaje hamwe ndumva ari kimwe, ariko njyewe ndatangaye. Morali bafite uburyo bari kubivugamo. Uburyo bose bari kumwenyura, uburyo bari gushyiramo urwenya rwinshi, uburyo ba mbega iki ni igitaramo ndakurahiye. Iki ni igitaramo umuntu udukurikiye kuri YouTube channel ya Kinigi Radio and TV, weho banza ukore subscribe, ukore like, hanyuma wumve ukuntu abamama basirimutse bagiye kugutaramira, bagiye kukubwira byinshi bitandukanye. Urabona barafite akanyamuneza, ubwuzu ni bwose, barimo baramwenyura. Hari umuntu bahurijeho bose bikirijeho ijwi rimwe, bagiye bavuga cyane, uwo muntu niwe bagiye kutuganirizaho. Ariko tutarakomeza ndagira ngo manze menye ngo mwese uko mwicaye aho ngaho, kuko ndi kubona hano n'inyuma ya kamera hari abantu benshi baje bareba, baje kureba si abantu bimeze bite. Mbere ya byose ndababona muri itsinda, ariko ndashaka kumenya ngo ninde ubahagarariye, umuntu ubahagarariye.
murakoze ubahagarare ni nyewe nyirabwire inyana dative aha urakoze cyane ego ndabona arimo ari kwita ku mwana umwana arimo aramukurikirana ariko murasobanutse mwikomera amashyi menshi cyane amashyi menshi cyane murasobanutse namwe muri inyuma ya kamera mu bakomera amashyi bari aba mama rwose barayakwiye urakoze cyane urakoze cyane ikiwa nakubwiye nakubwiye uyu munsi nakubwiye ngo iki ni igisabo ni surprise yewe ntewishema no kuba ndi umunyarwanda ibyo ubyange ubyemere ntewishema no kuba ndi umunyarwanda kuko bino bintu nta handi hantu nta kiri gihugu wapfa kubibonamo yego turacyakomeza tuganira yego nari ndimo mbaza ngo aba bahagarariye ni bande yego ndagira ngo tuganire byinshi birambuye twageze hano tusanga mwataramye turareba biraducanga ariko tukumva tumwe muri gutanga aho buganisha bituma duhama hamwe natwe turavuga tuti hano ntago twahava tutaganirije ngo baraba mama twumve ngo imba mutima bimeze bite twahageze tugira ngo ni nk'abantu wenda bamaze kujije ubukwe wenda y'ikimina cyabo ni nk'abantu wenda bishimiye wenda ibindi bintu bagezeho kinagize ngo bacyujije ubukwe yego kuko cyari igitaramo ariko twumvishe ubutumwa burimo bituma tuza ngo twumve ngo bimeze bite turacyaganira turagira ngo udufashe fasha umuhereze mikrofone yego turagira ngo ukomeze udufashe icyatumye mwihuza kuko muraba mama ko utubwiye ko ubahagarariye hamwe n'uriya uri kwita ku mwana ni iki cyatumye muvuga muti tugomba kwicara hamwe tugataramira hano mu mudugudu watubwiye ko muraba mu murenge wa Nyange akagari Kabeza akagari ka Kabeza umudugudu wa Rwego aha urakoze cyane mukaza hano mukayira mugahanda mugatarama mukavuga muti tugiye gutarama tugira icyo dutaramiraho igitekerezo cyavuye hehe ese ni korari ni torero ni umuryango bimeze gute igitekerezo cyavuye ni uko twebwe twishimye tukishimiranya kuba wa perezida wa repubulika tuyobora neza akaduhuza n'amahanga tukagira ubuhahirane yego ku mupaka ukahaca nta kibazo ufite warangiza ukavuga uti byibuze nagize ikibazo perezida wa repubulika akadutabara nta mbogamizi irimo mbese ntiyiganyira guserukira hakomeye yego aragutabara vuba na bwangu twararebye abana bacu tuti bari ku mashuri abagabo bacu nabo ingo zararaga zisenyuka ubu turi mu mutekano tubanye neza yego ati abana ku mashuri kambakomereho biga ariko he kugira umwana uheranwa n'agahinda turicara turikoranya nk'ababyeyi tuti rwose ntago uriya mubyeyi twazaza
kumushishura ndetse tukamusora tukanamwarika neza eh ni umugeni muri umugeni ahubwo muri make nkaho umuhagaye yahanganga eh siko nabyita ni bari set radio ya Kinigi radio Kinigi radio eh muza tuvugire rwose na ni isaha gaseke turagapfundikiye ko kuja gusohora umugeni wacu neza twitonze kandi nk'ababyeyi n'abatega rugori tuzotega rugori kandi rwose pe utuzakwitambika rwose uzanyitambika kambwira ngo sinarenga ha nje nawe turi pamoja tuzarwana mpaka bukeye murakoze yewe ga yewe ga yewe wamwumvinga abantu bacu ni abasirimu ni abataramye mwikomera amashyi menshi cyane cyane rwose barayakwiye yego turakomeza twakira undi undi nawe rwose reka tumwakire hanyuma tubwire impamutima ze yego aha urakoze cyane ni ukuvuga ngo nawe mwaricaye muhuje igitekerezo umutima numwe uko mwicaye aho ngaho twarihuje nk'ababyeyi turi kureba ko Kagame Paul yatubereye akabando kera nta mumama wavugaga kera nta mubyeyi wagiraga ijambo yego wavugaga ntabwo yararaga mu rugo ariko ubu twagize igitaramo turi kuvuga ariko ijana abatware bacu twabaserukiye twaserukiye abana bacu yego cyane turi gushima Kagame Paul nk'iri tsinda ryacu kandi namwe mwadusuye tukababwira tuti muzatuvugira ubuvugizi ku buryo iki gitaramo cyacu cyazatugeza ku bundi butwari tukajya kubyina no mu mahanga tukabyina no mu murenge no ku karere kugira ngo twamamaza igihugu cyacu ariwe Amaporo n'ingabo zacu z'igihugu FPR inkotanyi zadukuye mu mashyamba zituma tudahoterwa ubu nta muntu wahotera igitsina kobwa kubera Kagame Paul natwe tukayishima rero tukaba tuzabyerekana ejo bundi kuri 2022 twerekane abusogo nta muntu uzadukumira no kwamamaza Paul Kagame Paul urakoze cyane no kuvuga ngo iyi gahunda mwatangiye kwitegura ryari kubera ko ubu ko dusanze mwataramye mwizihiwe ni ibintu mwateguye ntago ari ibintu bisa naho ari ugufatiraho iyi gahunda mumaze nk'igihe kingana iki muyikora yego murakoze iyi gahunda aho twayifatiye tukimara kumva Kagame Paul uburyo tuzaje kumusohora karumye ni waramye twaricaye turi nk'ababyeyi yemwe hari hariho n'abagabo ariko wenda bagiha baratinda ariko twese tuvuga twintego ko tugomba kuzaje gusohora umugeni wacu waramye duhimba iri tsinda kugira ngo nuzahagera agasanga turi kubyina Kagame Paul azadusure kuko mwageze hano rero mugasanga turi kumubyina turi no kumuririmba niyo gahunda twabakire natwe tukabashima namwe mwakoze kutwumvira murakoze urakoze cyane urakoze cyane duhereze undi mugenzi wawe hanyuma tuganire yego ufite ubushake reka mpereze uyu mukecu muri ntore rwose muhita mubyumva vuba buri wese aba afite ijambo kubera ko buri wese ararihorana yego njyewe disabire na Mukanyambo nkimara kumva iyi tariki narayubahirije bambwiye itariki ndayishimira rero kubera ibikorwa Paul Kagame yankoreye yego sinakwicara abana banjye twese tuhaguruke tumusingiza tumurate ubundi ibyishimo mwe mudusanzemo twibereyemo turi kwamamaza umubyeyi wacu perezida Paul Kagame nta nicyo twamushinje mwari mwitaramiye turi kumuhesha agaciro yego aha urakoze cyane tangira utwibwira amajambere Emmanuel kabanduruka mu murenge wa Nyange yego akagari ka Kabeza umudugudu wa Ntamiziro yego urakoze cyane cyatuzanye hano rero n'ibyishimo byo kwamamaza umubyeyi wacu Paul Kagame nuko mutusanze ahangaha twarabiteguye kugeza n'ubu ngubu tukibifite mu maboko neza no mu bitekerezo urakoze cyane ngira ngo ni ikibazo nari ngiye kubaza umwe muri abo bagenzi bawe kuko tuhagera nta mugabo twasanzemo ariko ndi kubona bari kugenda baza twagize ngo ni itsinda ry'abamama gusa ariko kumbi burya harimo n'abagabo mwikomera amashyi muri abantu b'ingenzi cyane muri ntore cyane ni ukuvuga ngo
hari ibyo twari tumaze kuganira nabo ba mama ariko namwe murahageze tubahaye ikaze namwe kuri kamera za Kinigiri Radio and TV tujye kuba tuganira byinshi bigiye bitandukanye kuko twumvisha igitekerezo mufite turavuga tuti hano hantu rwose ni igitaramo cyiza cyane none iyi gahunda mufite yo gutarama mukaza no mu mudugudu mugatarama muka he mukishima iyi gahunda yabaje mite nari nabajije ku ruhande rw'abamama ariko reka mbaze ku ruhande rw'abagabo iyi gahunda yabaje mite murakoze iyi gahunda twitegura kweteguye n'umutima mwiza yego twaba dufite murari ya buri gihe twaravuze tutire ka tubanze mu mudugudu wenda tuzagera no ku kagari no ku murenge no ku rwego rw'akarere mbese bitubigeho na gahunda neza turi kugenda neza twajyana ku rwego rw'igihugu yego iyi gahunda niyo mpamvu twayiteguye aha urakoze cyane Kagame poro tuzakurata Kagame poro tuzagutunga Kagame poro kuri Kristo. Murakoze. Yego rwose ababyeyi murabibona neza cyane abakunzi bacu rwose nizere ko muri kugenda mu ryoherwa cyane. Ari duki kwanzika mugenzi wanjye Depsiwa yagendaga ababaza bimwe mu bibazo kugira ngo tunaganira atunasobanukirwa n'iri tsinda ryanyu. Hanyuma ikindi kibazo ngiye kuba nabaza ese iri tsinda ryanyu ryitwa ngo iki hanyuma se iri tsinda ni itorero mbo tuzi amatorero yangaya asanzwe abyina ese mwebwe ni itorero cyangwa se tukamenya n'andi matsinda arimo amakoperative yo kwitezanya imbere hanyuma mwebwe itsinda ryanyu rifite iyihe nyito kugeza kuri isaha tsinda ryacu ryitwa intego twiyemeje yego tuzayigeraho ni ryo gukunda igihugu yego byanga byakunda ni tsinda rikunda umukuru w'igihugu perezida Paul Kagame yego tukusiriza ngo ni torero ry'intego twiyemeje rigira amahoro yego murakoze hanyuma mbo baraza kuba bagufasha hanyuma ese ibi bintu byanyu bimaze igihe kingana iki mubiteguye ese mubiteguriye hari uko wenda mumenye yuko dufite amatora ari imbere mu kwezi gutaha kwa karindwi nibwo mwatekereje kuba mwakwishyira hamwe nk'iri tsinda murakoze iri tsinda rimaze igihe kirekire yego nuko wenda imbavu z'umugore zinanirwa vuba yego tugashyiramo kujya guhaha ariko igihe iyo twicaye tuganira ibyubaka u Rwanda tugaganira uko tuzabaho twiteza imbere ariko noneho ijambo nyamukuru tumvishe ko dufite umugeni tariki 15 z'ukwa karindwi noneho turavuga tuti kujya guhaha reka twikwihumbiraho byanga byakunda rya tsinda ryacu turigandure twongere twiyibutse ko tuzaja gusohora umugeni wacu murakoze yego nge vura rero natekerezaga ko wenda ari akagoroba k'ababyeyi ariko naje guhita mbona harimwo abapapa babiyungaho bitamvuga nti iri ni itsinda koko rishobora kuba rikora
murakoze ukomeje ku jambo nyamukuru uvuze ngo ni akagoroba k'ababyeyi ariko twebwe ntari akagoroba k'ababyeyi bwo ni ishyirahamwe twavuze ngo dusasirane dusasirane aho yakomotse ni ukuvuga ngo hari abantu bari baraheranwe n'amateka yo hasi yo kuvuga ngo ntago matera ni menshi tujya mu makoperative tukagurana za matera yewe n'agakoko tukakagura abana bakarya amagi yewe yaba n'inka tukayigura tukavuga tuti irajira kamirwa abana ubundi itsinda ryacu ni uko riteye nidusasirane yego bisobanuye ngo iri tsinda ryanyu ntago birangirira ku mbyino no ku ndirimbo ahuko muba mufite n'ibindi bikorwa bibateza imbere mwa mukora nicyo bisobanuye ndagira ngo ahari naga amago gacu uri kuyumvira intama ziri kwabira yego nagiye mbyumva cyane ihene ziri kwabira inkoko ziri gutera nta kibazo dufite yego ubu ndagira ngo nkumara mamima suko hari turaja gusohora umugeni wacu ariko umugeni turamusohora dukurikije nawe ibyo yatugejejeho kuko byanga byakunda iyi ntera tugezeho ahanini niwe wumvishije ko mu ntero twavuze ngo niwe arashoboye kandi arasobanutse ntituzamutererana mu guteza u Rwanda rwacu imbere ubwo rero nk'aba nkumara mamima nkubwira ngo nk'abategarugori abagabo urubyiruko rukurubona aha ngaha hawe duheza ahubwo wumva wese ko yakwifatanya natwe ni karibu iwacu amarembo arakinguye murakoze yego rwose ugikomojeho wagira ngo wese umbona ikibazo ngiye guhita nongera kuba nabaza ugiye kuba itsinda ryanyu abantu baryinjiramo gute ni iki bamenya kugira ngo baze kuba babiyungaho ese mwinjizamwo abantu bameze gute wa ngira ngo wenda ugikomoje ariko ngira ngo kigarukeho neza utubwire itsinda ryanyu umuntu ukeneye kuryinjiramo niki asabwa ndetse ni bantu ke binjira muri iri tsinda ryanyu nkuko wenda turi kubibona ndetse n'abari kubibona kuri kamera twagiye tubona ari ahanini ari ababyeyi urubyiruko wenda nubwo ruri inyuma ya kamera ariko by'umwihariko abo njye nabashe kuba ndi kubona ari nimwe turi kuganira tekereza ko mwese nabonye muri ababyeyi hanyuma se urubyiruko rwo se kwinjira muri iryo tsinda ryanyu ni iry'ababyeyi cyangwa se muravanze cyangwa se nuko mutari mwabona abantu babiyungaho ese bo babonetse abazamo ni bantu ki bimeze bite kankubwire baca umugani bavuga ngo utasanze nyina na se ntamenya ikiri mu gihugu ni ukuvuga ngo abana tubatoza umuco cyane cyane nk'urubyiruko waba wicaranye n'umwana uti waza iwacu uko dukoteza udufaranga umwana iyo avuze ati mbuze menerivari aravuga ati kanje muri rya tsinda rya ba mama na ba papa nanjye ndibamo tukahita tumuhereza amafaranga tukariha menerivari ubwo hasigaye umwana akajya ku ishuri natwe tugasigara turi kongera kwiyungunganya tugakoteza kugira ngo urahahereza n'abandi mikorofone kabisa bagenzi bawe nabo tugende tuganira hariya nahabonye umupapa witonze cyane ndagira ngo nawe umumere rwose mikorofone murakoze ahubwo ni uko wagize amamima nkari nk'aho tutambaranye imbenta ahubwo uyu ni umusheri wanjye kamuguhereza wanavura amashyi menshi rwose amashyi rwose murakoze nitwa Nsanzimana Cyprien yego nkaba nturuka mu murenge wa Nyange yego umudugudu wa Ntamiziro yego kagari ni Rwebeya yego murakoze mwakoze kudusura yego rwose Ntamiziro ni umudugudu wa Ntamiziro ok kumbi hano hari iri tsinda ryanyu rigizwe n'imidugudu n'abantu bagiye bataba bava mu midugudu igiye itandukanye turateganye dore Ntamiziro ni iyaha ni Rwebeya turi no mu kagari kamwe ok akagari ko muragasangiye ariko imidugudu ok turakwakiriye nawe rwose tuguhaye ikaze kuri mikoro za Kinigi Radio and TV murakoze yego nawe hanyuma mbo
mbonye ni byiza kandi ni iby'agaciro rwose ndabishimye kuba wowe n'umufasha wawe muri muri iri tsinda rwose riba riteraniye ahangaha mbere na mbere imbere yuko tugira ibyo nkubaza rwose mbanje kugushimira uburyo uba wateye ingabo mu bitugu umudamu wawe ukemera ako mufatanya muri ibi bikorwa bigiye bitandukanye ego hanyuma wowe mu ntego y'iri tsinda ryanyu aba bamama bagiye bagarukaho ndetse n'umupapa wakubanjirije ese wowe amaranga mutima yawe kuri iri tsinda ese ni ibiki wenda wumva bikukora ku mutima muri rusange iri tsinda ni itsinda twateganyije gutya turibamo gutya yego ushaka kurizamo araza yego umunyamuryango nguko mu mama yabigukomorejeho iyo ahuye n'ikibazo wenda cya minerivari nkuko yabikubyiye yego uraza ukafata mu tsinda umwana akaja ku ishuri ibintu bigakomeza n'utundi yego hanyuma hari imbyino weho ntago nabashije kuba nakubona mu mbyino bagiye batera ndetse no mu ndirimbo bagiye bakoresha bagarutse cyane cyane ku matora y'umukuru w'igihugu azaba ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 7 umwaka w'2024 hanyuma wowe kuri uwo munsi ese uruhande rwawe uherereyemo bo bagiye bakomoza kuri nyakubahwa His Excellency Paul Kagame ese wowe bimeze bite intego nimwe umujyo numwe n'aba bamama intego nimwe niwe yego arashoboye muterana gerageza mikorofone use no kuba ego aho ngaho abadukurike babe bakumva ijwi ryawe ngaho tubwire wowe nyakubahwa wa Repubulika Paul Kagame ni ibiki wenda nko mu bikorwa remezo biri wawe biri mu mudugudu wawe biri mu murenge wawe waba warabashije kuba wabona muri manda y'imyaka 7 ishize haje umushoferi kare byinshi ni byinshi cyane ndi n'umushoferi uri umushoferi pe utwara iki ntwara abantu n'ibintu ku bintu by'igare kabisa hanyuma ngo tubwire ese ni ibihe bikorwa remezo nyakuba ni ibihe byiza ushimira nyakubahwa perezida wa repubulika yacu y'u Rwanda kare byinshi hari amashanyarazi imihanda gira inka munyarwanda ni byinshi cyane ubu bivuze ngo iwawe uracana uri gukanda hari umuntu wagiye ubakomoza ati ndi gukanda itafari umuriro ukaka niko bimeze rwose yego intana mbona rubwoba yarinze Kagame izaninda nambara yande rugoba nambara yande rugoba nambara yande rugoba yarinze Kagame izaninda nambara yande rugoba nambara yande rugoba nambara yande rugoba yarinze Kagame izaninda nambara yande rugoba nambara yande rugoba nambara yande rugoba yarinze Kagame izaninda aha urakoze cyane urakoze cyane tugihagaze kuko ndabona ibintu birarenze cyane wavuga ko tutataramye uwo yaba ari umwanzi w'igitaramo w'abataramyi reka dukomeze tujya mbere kuko ndabona akanyamuneza karacyari kose ntago mujya mucika intege yego twari turimo tuganira harimo n'abagabo ese aba bagabo bo bagaragayemo nukuba aribo mubana gusa cyangwa abandi nuko batabonetse urakoze urabona ngo uyu munsi dufite kuwa gatatu ngira ngo yego benshi baba bagiye guhaha kandi urabona turi mu miteja yego
ibitoke nabyo biracyari imyano ndabibona rwose ikirere kimeze neza kimeze neza urwanda ni icyatsi igihugu ni urwanda naho ibindi ni ukubeshya igihugu ni uruyange igihugu ni urwanda mu magambo make muri benshi nuko nyine baba bahoze wenda Okay, ni byiza cyane ni ukuvuga ngo ndabona hano n'abana n'urungano niki ni ikibazo mugenzi wanjye amaze kukubaza mukanya aravuga ati se ko muri abantu bakuze gusa ese urubyiruko ruba ruri hehe ariko arakantu uvuze ku bwenge kangiyemo nakwibagirwa uravuze uti umwana uticaranye na se na nyina ntagamenya hajya ngo ibiri ntagamenya ibiri imbere byiza yego nta nubwo amenya nibiri mu gihugu mu gihugu aha ni byiza cyane yego bo mugenzi wanjye ababajije ibibazo bigiye bitandukanye ngira ngo ngenge kubaza ngo ni iki wenda washimira umukuru w'igihugu cyane murimo mushima cyane muvuga muti ni umugeni mu minsi mike yisigaye muzamwiyereka neza nkuko muri kubivuga ngiye kubaza icyo kibazo naba ngiye gusubiramo naba ndi kwizenguruka kuko n'isura yanyu bwanyu iragaragaza ko mwishimye ni igitaramo cy'amashimwe gusa ni ukuvuga ngo ubu ngubu dufite gahunda hari gahunda yo kujya hariya ibusogo kumwamamaza ntago mwaburayo ntago mwaburayo ahubwo nkabangira ngo nkubaze ahari nanjye kankubaza iki kibazo ahari ko nshaje bazambonera umupira gungwiye nanga ingofero umupira ugukwiye nanga ingofero uburyo kubera niba urakoze niba nambaye uwo mupira niyo ngofero uwanyitambika nakubwiye ko twaba turi pamoja ubwo twakwihirikana hariya Okay ngira ngo imipira irahari wenda ni ibintu tu abayobozi nabo bakabaye babikoraho bakaba babashishikariza aho mwayikura ariko imipira irahari ngira ngo twihuse ngira ngo dukomeza mwese tugiye kumva buri wese byibura mu munota umwe atubwire imbamutima ye atubwire uko icyo ari gutekereza wenda ni ukuvuga ngo nkurikije imbamutima mufite mwebwe kabisa gutora mwarabirangije mwarabirangije ahubwo muri kuvuga muti muri manda itaha ni ibiki mugiye kubaka noneho hamwe na n'umuyobozi wanyu muzamumaze kwitorera n'ibiba byabaye buri wese nk'umunota umwe urakoze umunota reka mukwemerere manda itaha nk'uko ubivuga intumbero iri imbere yanjye niba ngo umwana wanjye agiye kurangiza yego mbikesha Paul Kagame nkabona ngo mu minsi mike iwanjye byibuze imbaraga mfite n'ingufu mfite umwana wanjye akimara kurangiza ndabona nzashyira iwanjye uruganda rwo kubeta kawunga murakoze aha urakoze cyane amashyi menshi cyane yego nawe tubwire rwose muri manda itaha murakoze yego byiza tugejejeho ni byinshi cyane none ndabona njyewe muri manda itaha nshaka kubona umugezi wanjye n'abana bose bakajya ku ishuri murakoze aha urakoze cyane yego nawe tubwire yego murakoze njyewe ndi kubona muri iriya manda igiye kuza muri iyi tugiye kurangiza abana banjye bari ku mwana wanjye umwe ari ku ishuri mu wa kane segonderi undi ari kwiga mu Kinigi undi ni umudozi mfite akandi karimo wa kane primeri icyo ndi kubona iwanjye nzakora umuriro ndawufite amazi ni uko atari yangeraho ariko njyewe iwanjye nzaba mfite uruganda rw'imyenda imyenda yo kwambara guca kuko ubu bari kudoda guca ku mashini ubundi ni ukudoda ku ruganda rw'iwanjye murakoze aha urakoze cyane uzaba ugize ushyize itafari mu iterambere ry'igihugu nawe wambika abanyagihugu urakoze cyane abanyagihugu nk'udupira twiza tugezweho nk'utwo tuzambara tukaba dukorerwa iwanjye amashyi menshi cyane yego mugenzi wawe nawe murakoze
abandi bandi nabo mbegere kuko mukanya tugiye gutarama none wagatega turike kuko nabonye rwose yego murakoze bana banje baracyari batoya yego icyo nshaka no gukomeza mu babyeyi bafite ingufu nkeya mu kurihira abana ku mashuri hanyuma hari n'imihanda dufite hano zigiye ku mavuriro zitari zakorwa yego ubwo nabyo ndumva muri njyewe yakomeza akabikurikirana murakoze urakoze cyane amashyi menshi cyane nawe muri intore rwose mukomeze yego murakoze kanje nk'urubyiruko nize umwuga w'ubudozi ubwo manda itaha nanje niteguye kuba nashinga atoriye ngateza imbere n'urubyiruko bagenzi banje amashyi menshi cyane rwose amashyi menshi cyane murakoze cyako iyi ni Kinigi Radio and TV niba yaje nimutembera rwose yaho twahuye n'abamama badutaramiye byinshi birambuye turacyari kumwe tuganira yego nawe komeza utubwira nanje murakoze nanje manditaha yifuza ko nzaba mfite umugezi wanje urakoze cyane kikoreye amapfukire Kagame po ok reka dukomeze ni byiza cyane igitaramo cyabaye cyiza aha ndakurahiye igitaramo n'umuriro agaciwe Kagame Paul wa mbere yakabando yo mu mahanga wa mbere yakabando amatara ku mihanda watuwe yakabando murakoze cyane yego rero nk'amashuri wacu wabaye yakabando iyi ni Kinigi Radio namaze tu
cyane mwikomera amashyi muri abantu barenze cyane muri 15 tuzaje he tuzaje mwikomera amashyi muri abantu barenze cyane murakoze cyane kadusubije niwe murakoze cyane reka dusoze mwikomera amashyi menshi cyane reka tubashimire iyi Kinigi Radio and TV tubashimiye uburyo mwaduhaye umwanya uburyo mutaramiye abantu batandukanye reka mbabwire ngo mwebwe mudukurikiye mukore subscribe kuri YouTube channel ya Kinigi Radio and TV muzajya mubona byinshi bigiye bitandukanye na Redepio wa hamwe na mugenzi wanjye Elisa Nebzo ibintu bibonye ute ngira ngo ibintu byari byiza cyane ibintu byagenze neza muri make nge sinze ibyishimo mfite ewana ntabwo bibarika yes cyari igitaramo uri kubona ko muri makeya gisoje badashaka kuko cyari igitaramo kiryoshye kimeze neza ni ibintu byiza kimwe ni uko n'abayobozi baje hano bakareba bakibaza hano habaye iki byagenze bite ariko abari inshingano zabo aba ari ibintu by'ingenzi cyane baba bagomba kuza bakareba n'ibiki byabaye basanze rero ari ibyishimo bisa basanze dutaramye bishimye abaturage bishimye baravuga bati ni sawa nta mutima mubi kimwe nk'uko twari turimo dutembera tugenda dushaka inkuru tugera ahantu nyine hameze gutya niyo mpamvu twaje tukaba twabereka abakunzi ba Kinigi Radio and TV ni muri urwo rwego rero igitaramo cyari kiryoshye cyane sinzi weho ngo bimeze bite sinzi weho ngo imbamutima ubibonye ute yewe
njyewe buriya rero nishimye muri makereka kandi nanashimiye aba babyeyi nashimiye by'umwihariko iri tsinda ryose muri rusange nanone kandi nshimira n'ubuyobozi bwatwemereye kuba twaza gukorera muri uyu mudugudu wawo kabisa umudugudu wa Rwebe yaho mu kagari ka Kabeza muri uyu murenge wa Nyange Elisane byo reka ngushimire cyane wakoze yego ndetse kandi tunashimire nabandi bose badukurikiye bakora subscribe kuri YouTube channel ya Kinigiri Radio and TV ibiganiro byacu nakagaruka ciao ciao urukora urugucana amaswanyarazi ugakura kugikuta ngo amatara ku miranda kubera kagame ukajya ugasinzira kubera kagame ubuzi ngo tatugezeze kuri byinshi mwamwe n'umugabo wari umaze n'umugabo kandi pe nanyewe ninzewe nayimenya aho yaguye yaguye henshi kagame poro ya mbere yakabando kenshi cyane.